Ibirapa wakuze ukarya biriya bintu byose ubuze muri icupa rimwe. Icupa rimwe se wowe wamuhaye yo kubetinga? Urarobye se? Rwose wakiriye, ubona buri warumye. Ntahabi karimo. Gasikegege genda, ariko ntukabikira abantu. Ese si twaba tugiye kubetinga? Ese ubu tugezeyo? Tugende man, tugerekane amafaranga. Kubera izi Kigali man, tujye kubetinga. Naguha kibiri ukora ipari nusura muri za zombi man kizo. Reka wangu. Ubundi wabetinga ukarya. Mwihorere. Nawe warobye gakeza. Ese nigende? Sister, sister. Kuna teguzi kandi nanjye ndumva hano kazi. Natangira kwivanga. Eh? Banyita Tony. Banyita Tony. Eh? Media. Nishimiye kubona. Mbese. Icyiza ni uko ntabwo yivuze. You serious? Man, siko indege ingatiye se. Sinakubwiye ngo nta kintu kirimo? Buno tujye kubetinga kibiri si wacyanze? Uguyemo iki? Ninjize tujye kubetinga ukanga, sinabikubwiye? Ariko uriya mwana ni neza wakiriye. Urabonye kuri ahagaze se? Afite kweli. Nze nitwaye amaboko muri izi karitsiye zose. Maze iminsi mubona niba burangiye baramutuma. Ahubwo se wabaye kubona nseretse? Kubona nseretse? Ntabwo ari cyo bivuze. Naraguhise. Njyewe nta mwanya mfite. Umutima sister kadipi nagushyira meri genda wikunda. Nta gahunda, kutabyumva. Mvuye guhaha. Ubwo se uragiye se? Nawe iyo ndege iragukatiye. Ntabwo man. Ndebe twese ni mwe wakiriye. Chantal. Yeah, sister. Ya, muri Mitsikotsi hafi aha ngaha. Ya, ubwo nakubona. Bakwita neza. Bakwita Miduha, njye banyita ababyeyi. None se ya ndakubwira amanamba yawe. Sawa. Sabye. Ntabwo nzi ko nahura n'umwamikazi nkanjye. Okay, reka nze turaza kuguhamagara, turaza kugusobanurira. Sibyo, ntabwo. Okay. Turavugana kwa telefone. Byagukatira kandi kitaba muri karitsiye wagiye. Sikoro zino vudu mwana izi zari zo sikoro zo mukira zo Vuga byinshi wakinga, vuga. Abantu bataratera. Hano se mwakora? Nababwiye ko nta mwanya mfite. Ni karibu. Ariko no kuba abaturanyi ntago None muje no ku meza n'ameza. se wasumba reka natwe dufite abantu. Urakuza rero. Waduha karibu se. Ese nta nubwo uba ushaka kumenyana n'abaturanyi? Ese muri abaturanyi? Aba turaturana urugo ku rundi do. Hano iwacu ni mu cyamani hariya. Iyo mutetse ubimenye. Eh? Mukaranga ikibazo cyawe kandi nawe ntabwo wumva neza kandi ntabwo wumva. Karibu, urabona iki kibazo ntawamenya wasanga tuje ugerageza. Nizere ko mudatinda. Bose. Sister President, mwihangane wenda ko twagendereye cyangwa byinshi. Bakwegereye. Ndetse ntabwo ari kumva. Gusa ureze ijambo se. Ntabwo tuje gusaba nyine, turi abaturanyi tu twebwe nyine twabagendereye, mwihangane wenda ko tuje bwije. Nuko twaba tugiye gusaba amazi cyangwa se kuraba. Ariko ntabwo tugenzwa n'impamvu sitoka DPR niho mba ndi kubafatira. Bari abafite amasaha Mba ndi kuhereza, ariko urabona duciye mu bintu byinshi sinwani wacu ajya akabyumva kuba wabaye koteri uri kubyumva cyane sitoka DPR. Rero mu murabura rero niba gufasha sida. Umunsi umuryango wanjye sida gafata. Ugafuka azatereka mu bwira. Wallahi. Tuzatereka tubwiremo hano muri hudu. Turi nawe ushobora gukora. Eh? Ibi ngiye nahe wallahi. Tubwire mu Sosodesi nyine twebwe twarakurambitswe imihanda tu natwerega abana b'imihanda turakunda bya danje, tugira amapenzi ya fo. Ako kantu wakintu usura se sifata ati gisaza. Usura se kureba. Sifata akazi. Sinababwiye ko najya mu Uratanu ntiwakinga. Noneho ariko buriya urukundo rega n'Imana igitoza gukunda. Muje mu neza meri. Muza hano nari nzi ko mutanahazi. Kandi rero iwawe ari nawe ari inshuti ya neza, uzi ko bajyana no mu cyumba wakina. No mu kimina mwana. Uzi ko wowe udafata se. Wowe yasingiraga zifata ahubwo yerekana ubwe ni nta mukunzi, ibintu byose nabikora byose, nta kimwe nsize aho gusa ufata byose ushaka, aho gusa ushaka ikibazo. Ntabwo njya nkundana na gato. Nuko utagira urukundo cyangwa nuko tumwanya. Araho tumwanya. Bikore, ntabwo uri kumfata fresh. Nta mwanya mfite na gato. Nongerekana nakora aho gusa ufata. Ya Allah mwana, none se? Nta mwanya, sinabikubwiye. Njye nta nahagumvira ko wallahi njye nahagumvira fo. Usika cyiza ushaka gupfukamira indege se mwana? Wiki. Mwana, iyo kugutera ushaka gupfukamira. Ni umukazana w'amezi 3. Gusubira mwana, ko wangitura. Ate bebe. Kuva nakubona ku munsi wa mbere, ibintu byose byaranze. Ndahari nta kintu na kimwe mba ndi gufata. Dadibi nyumva, wallahi nyumva sisi ureba ukuntu uba uteretsemo waneza. Utaneza mbere kubikubwiye. Sure. Sita, sita. Kumva ndi umuyaga nabi. Wagerageje ukanyibose wallahi. Sita. Sita nakura. Nta mwanya mfite. Nta mwanya. Mbese. None rero umujama wanjye, sibyo ukuntu bihagaze? Mavi yabaye nk'ay'ihene, sibyo? Turagusengera from every day. Ntabonye kano kanya. Monday to Sunday. Ntacyo, Imana ntibyumva nyine. Manza munyuma nk'uko keza, mwese muri kumvugiramo umwana, njye nabavugiyemo. Ese nawe utangiye kuba neza wa mugari wawe. Utangiye kundaburiza. Mvugire se. Ntabwo umusaza wazanye hano. Ngaho muraburiye nanjye. Ati sita, sibyo ukuntu bimeze rero. Simurabure tu. Natwe twiteguye igisubizo kizima. Tega gutuma duhena amaboko rero. Umupira wanjye, sibyo, afite imishinga myinshi kuri wewe. Kandi yatanje na Mira arabizi. Kuburanira no kuri wowe. Kinyemerera. Pipi pipi wallahi. Ikizima ntabwo kivamo. Diki diki, bomoza umve se. Ntabwo natangiye kubangiza. Ikizima aka kanya ntacyo. Ufite shemizi. Ni bogarisi. Numvise mwemera rwose, ntuzongere no kubomora, numve nakwemera. Kinyemerera. Nta fego. Nta kinywanyi. Nta n'ibyo. Nakubyumvise. Oh no. Bivuge byose mwana wa Kimwe. Kandira. Ntakubomora kundi kwa kumwe. Ukimbomoza. Mwe mufite n'ibigambo bibi. Iyo mutaneza. Numvise ntabazongera kwiteza n'indege ngo agiye kubomora. Ubwo niwe wazaza arabomora wenyine. Wenyine umwe urutoki. Bibi. Gira gute? Abandi bose Uta mu mago usufata. Bitewe n'ukuntu bimeze, sibyo? Umujama wanjye ubwo nabona akunze umukobwa umwe wa peke uyu. Kumva rero afite gahunda wallahi, afite gahunda n'umuhumuriza byaganje ko aragukeneye byatari. Ariko tugiye mu buzima. Oh, Aya ntabwo mwagombaga kuza. Komeza mbere munsanga hano kandi. Ngoja kidogo nikwambie ngiye nkuze napfa. Nakunda cyane. Ngiye mu buzima. Nyine naramubwiye abaca bose narababwiye. Kuva nakubona. Nawe uzi. Ikintu cyose wambwira kuri sinange, ko niyo wambwira ngo nirase. Gisoza. Umutwe ukahita urangaza. Oh. Oh. Ese wa mukobwa niko? Sindigira sinanaka ni mwiza. Ese mwiriwe bikaze se wadayi nta kitugenza nta mahoro wadayi pe. Nambwiye ngo ni abaturanyi murabazi. Ameze nk'abasazi se. Mera. Kiri guteze. Umukecuru ubwo abana b'iki gihe we. Iki gihe koko mwabaye mute? Mwari mwicaye aha ngaha muje kumara iki? Mary, muri gahunda y'ubuzima rero ukuntu ibintu bimeze sibyo? Iyi zombi yawe twari twayigwiriyemo. Iyi zombi sibyo tuba tuje kuyigwiramo tuyigwire. Ese murabona arimo abantu batatu cyangwa babiri cyangwa harimo umuntu? Iyi zombi nyine niyo ndi kuvuga njyewe. Ujya gusomeza umviremo. Wadayi Mary rwamubwira kino cyaha gifunzemo wane. Kandi nakibyariye se ni uzagera ubwire nyoko nawe abyariye. 15. Ushaka gufungwa ahubwo mwe. Murashaka gufungwa? Ndavuze ngo mwumvire mu. Mwumvire mu. Gusa Mary nawe uradukotoje. Mwumvire mu rugo. Uriya mukecuru wanze kugongose. Akira! Mwumvire mu nzu mwatari. Mugire vuba se ko mudahaguruka. Wadayi Mary yasaze wakina. Ko mudahaguruka. Nzane igiti. Iri tabi ryanyu muri kuraha. Mugire vuba. Bakuru nese muyibone. Ibyo mushaka mwa seresere. Hano mutagize ikinyabupfura. Hano murabona ari kwa muganga. Wadayi sister ngere kabure mama sofa. Genda bakingurire. Ni kwa muganga. Nimurekere umwana. Mugende. Mugende. Wadayi Cardi B ni kwa Nimukore ibyo bitabi mu nzira. Mugende. Mugende. Urabasanga. Mujyane musohokane. Mukecuru wagabanyije igati wadayi. Genda. Seresere. Abazikuye hehe mukobwa? Mami ntabwo bari bambwiye ngo mwari ngo muraziranye ngo na mama wanyu. Kurazi kuzazana n'ibyegera hano koko. Ntabwo ari njye wabazi. Niko mwana we. Ese kuzazana n'ibyegera zose zose. Mbona baraje bambeshya ngo muraziranye. Nibongera kugaruka uzabakurikire. Mama ntabwo bazagaruka. Sawa. Ntabwo ari njye wabimbwiye ntabwo. Wowe ubwa mbere n'ubwa nyuma mukobwa utumva. Ikibazo. Kigera zose zirinjira hano kwa mukecuru kwa mukecuru kwa mukecuru. Ese mukecuru niwe ugira abakobwa beza gusa? Erega mami mfite sheri. Bariya. Nimba ufite sheri se ni ngombwa gushorerana nka se musore zigiye konera bati. Bariya barizanye. Uzongera kubabona hano. Reka nkubwize ukuri wa mukobwa utumva. Ugira ngo amatwi yawe bayashyizemo ibiti. Uzongera kuzana ingegera nka ziriya. Umukobwa Mami ntabwo ari njye wabazanye. Bambwiye ko ngo bari baziranye muziranye. Mama we wabo baziranye nawe. Ariko wemeye ko utazongera? Ntabwo bazongera. Ntabwo nzongera kubinjiza. Urakoze. Kuba wumvise. Neza. Wowe. Ntacyo ndicara. Hakiri cyane. Wow, baby. Kurumva ukomeye. Nakumbuye. Byatari ibyo vuba. Nanjye ndabakumbuye. Okay, mu rugo kumwe nanjye. Ndi njyenyine. Uri wenyine? Yego. Okay, njye murebe. Nta kibazo. Urabinyemereye? Yego nta kibazo. Wow, thank you, thank you, thank you, thank you. Ndahari ku bwawe baby. Urahari? Okay, nanjye reka nze ku bwawe. Sawa ndagutegereje. Ya baby. Ntegereza umunota nawe ndi hafi nanjye hafi n'uwanjye. Sawa. Okay, baby. Oui. Love you. I love you too. Gosh. Karibu baby. Hi baby. Meze gute se? Meze ba? Meze te? Meze neza? Okay, ndakwishimiye. Urankunda? Nanjye cyane. Yeah baby. Sibyo nagukumbuye. Yego. Dore karacyari bwa mbere tuvugana muri tubana by phone. Yeah, gusa byo uyu munsi nishaka kubona gusa izi nsanze rero nta kazi mfite. Baby, niyo naba ngafite nashaka. Okay. Ah, because you love me. Wow. Gusa byo nyine bituma numva nishimye. Yeah, gusa iminsi yose nabayeho ntabwo nigeze menya ko ari igitsina gore. Mwiriwe, mwiriwe. Yego. Mwiriwe. Umwana ko ntamumenye? Nawe nakubwiye. Wa mukwe wanjye ndabona arahisemo neza. Mama, murakoze. Yego, yahise mbamenya, ndabona ari imbaga, yahise mbamenya. Sawa. Yego. Wow. Njye turabwa mu muhanda nabonaga n'utuntu turi aho ngaho nta byaganje, kumbe wabisereye ibyo bita ngo Nanjye kuva kiriya gihe. Isi. Nibyo bita gukora no gukora, sibyo? Ya nta kubona sinigeze menya ko waba ari igitsina, ariko umunsi umwe nibwo nahise menya ko ari igitsina. Usikura munsi nakoraga muri ayo urumva nanjye muri telefone nubitse umutwe ndimo kora, ariko byibuze ukimara kunyura nabonye igicucu cyawe mbona kimeze nk'urumuri, urumva ko ari umuntu udasa nk'uciye. Nanjye ntabwo byamvuye. Ya bebe, urukundo rero ngukunda cyane, nshaka ngo nze turyamane, oya, ndashaka ko mbere mu bana banjye. I'm serious. Thank you. Okay, baby. Yeah. Rero ndumva mu buzima bwanjye kuva nakubona n'umunsi natangiye kwishima buri byose kuri njye, ndakeka nta nubwo uri n'umugisha, yeah, nta nubwo uri n'umukunzi wanjye gusa, ahubwo uri n'umugisha Imana yampaye. God, warakoze nyine ko mu mukunzi wawe w'umwamikazi. Neza. Ariko none se kugira nta bandi batipe byibuze mugabo yakubwira cyangwa niba bafite, ariko nizere ko abajama basaze. Bushya, none se ko nta batipe baza kugutereta? Ntabwo baho umwanya. Ntabwo baha umwanya, ariko njye warambonye tumutunga ubwo. Twarahuje. Okay darling, rero byiza sinzi ko nagenda, sibyo? Nkaje kureba ukuntu nakwita ku tuntu ejo nzagaruka, kuva noneho kuva mama ambonye akanyemerera, ejo nzagaruka, sibyo? Gusa byo iri joro abandi murari mu bicu. Yeah darling, rero ngenda, sibyo? Yeah, kandi nzi ko uri buze gusigara umeze neza, hari icyo bitwaye. Nyine nuko ari igihe, ariko ndumva ntabwo ntagenda tu biriseri. Ntacyo ibyo wakoraga, nanjye ndasigara mutekereza. Uzi ko umutima wanjye usigaye hano. Yo, sister Cardi B. Cardi B, wagwan. Asabone bande kose muragarutse? Nanjye sinakubwiye ngo kwa mwisho. Sinababwira ko mutazagaruka hano, muje gukora iki hano se sawa? Cardi B, njye naragukunze byasanzwe. Twabivuganye. Mugarutse gukora iki Se hano? wallahi. Kuri ya gahunda nyine tu, ya gahunda ni mujya saza. Yego cyangwa uyabona safari. Gahunda yone nzabivuga kangahe? Ucyari serious? Urakomeje wallahi Cardi B. Uracyaduhenesha mu bwoko se? Ese wallahi Cardi B, urongera Yego, ubushize uratubabura. mwaneje meri mubwira ko mutazongera kugaruka, none Wallahi urongera uratumunuje. murashaka iki hano ko namviriye mu buzima? Cardi B, njye ndagukunda, narakubwiye ntabwo. Oya, hano ntabwo byemewe, narababwiye, sinzi ikintu mushaka. Ese wadukuye mu makorosi ukaturabura iby'umwuka. Kandi narabahakaniye. None rero wahakana utahakana n'ubundi tuzahora tuzi. Ikintu cyaba kizabikorera. Njye naniga noneho nzemera ko Nose muba muje gukora iki? Njye nawe nta wundi. Uzamaze gusinywa yararangiye. Byasinywe nawe. Njye n'Imana twaracirinze. Ejo bundi irambwira ati ni wowe wanjye. Sinababwiye. Yarabyivuye. Muba muri kuza kuneza Meri. Reba cyagiye mwavuye hano arangiye. Mubwira ko mutazongera ariko Gahunda ni mugasoza, gahunda ni mugasoza. Uturekure. Uturekure. Wowe informeri wawe se nawe ahita azitukarangira fo. Nanjye. Ni umukandi wari wanjye nahise wabonye perezida ugenda na baka. Se walayika turagurije se walayika. Uturekure. Mutajya mwumva. Uturekure. Ubushize Meri mwavuye hano arakaye cyane. Mubwira ko bitazongera none murongeye muragarutse. Meri wawe ko nawe nabonye se yisanyura fo Murangiriye mu buzima. Kandi byaragoranye aho ushaka gukuraho igeno rya Nyagasani. Nababwiye ko nta mwanya mfite mwanshaka. Baby, baby. Rero gahunda zihari sibyo? Ariko Mediya mwana wanjye, ese burya cya gikombe kiri? Ese ibi birara byongeye bigaruka gute? Ndavuze ngo mumvire mu nzu. Mumvire mu nzu mugire vuba. Uracyafata ibyatsi nka mbere? Mvire mu nzu, ubundi mwabirara mw'ibite byanyu. Niko se mwabirara. Nabahereye kuva kare, kuva kera munsohokere mu nzu, ariko ntabwo mwumva. Mwana wanjye mumushaka iki? Ndavuze ngo nimusohoke. Ndavuze ngo nimusohoke. Ushafashe ibyatsi se tukure. Ndavuze ngo jyewe nimusohoke. Ndavuze ngo nimusohoke. Icyo gifite. Jyewe ndavuze ngo nimusohoke. Icyo gitera. Jyewe ndavuze ngo nimusohoke. Uracazana igati. Ariko ureka nkubaza musore. Iki gitera nicyo kiri kubitereka. Niko wa musore. Uracazana igati. Urashaka kunyica? Cyo wasumanuka wewe. Mama baramwishe. Mama baramwishe we. Ntabwo wansiga. Mama ninjye waremewe kubaho. Baramwishe. Mama ntabwo wansiga. Ntabwo wansiga. Oya mama. Ntabwo wabinkora. Unsigende mama. Mama ntabwo wansiga. Ntabwo wansiga. Munyiciye mama. Sheri baramwishe. Baramwishe mama. Mama wanjye baramwishe. Baby, kamuhamagara polisi baze bayifunge. Mama baramwishe. Arabona kuri polisi. Aha ngaha tugize ikibazo. Baramwishe. Hano abantu bishe umuntu. Muze mudufashe. Baby. Okay, mama barashyira muzima, reka turebe ukuntu twamujyana kwa muganga.